Zigiye gukora iki? Kumbaza ibibazo nkaho nta matsiko ufite. Ndayafite. Mbaza ikibazo nk'umuntu ufite amatsiko ngo usobanurire. Zigiye gukora iki nyine? Icyo zigiye gukora, aba bagabo ngo burya ngo bafite umugambi mubisha, dore ko bafite ibigo bitandukanye hariya mu mujyi wa Goma. Bafite umugambi mubisha wo kwambura AFC M23 uriya mujyi wa Goma. Abagabo b'Umuryango w'Abibumbye. Ni amakuru atariho ivumbi nje nkuzaniye mu kanya. Ndashyira telefone yanjye hasi, asiye nkubwire muri make, nindangiza nze nyakubwira ku buryo burambuye. Waragiye. Aba bagabo mu bigo by'abagabo hariya muri Goma baracyacumbikiye bamwe mu barwanyi batsinzwe. Abatsinzwe se urabazi? Abatsinzwe ndabazi, bwana Besabesa. Harimo bande na bande? Harimo Wazalendo, FARDC n'abambari babo, harimo Abarundi barwanye ziriya ntambara barapfa ku bwinshi, harimo FDLR, harimo Wazalendo, ni benshi Besabesa. Ni benshi mu by'ukuri. Rero mu bigo bya MONUSCO hariya muri Goma FM harimo ingabo nyinshi cyane zirimo iza FARDC, izi ni ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hakabamo ingabo za FDLR. FDLR.